Kundi icyaha yakoze abantu nuko bacyoroshya ariko ni icyaha gikomeye kuko Eric yaduteje ikibazo muzi wa diyasirikiriye ivuga ko turi butsindwe anabwira anavuga ko niyo mikino ari isigaye twagomba gutsindwa ikindi cya kabiri icyaha yakoze Eric yasinyishije abakinnyi bashaka kwanga umutoza ko agomeza gutoza ibyo byo kwanga umutoza ubwabyo bimaze kudutwara ibihumbi bitari munsi ya 25,000 by'amadolari kandi nta kintu dukinira ntacyo dutoreza hanyuma na n'uyu munsi wa none ibibazo byose biri muri Rayon Sport navuga ko intandaro byaturutse kuri icyo kiganiro kapiteni yakoze ariko twe twari twamusabye ko yaduha ubusobanuro bwimbitse ubusobanuro yakoze ni ubusobanuro bwemeraga yuko audio koko ariye akaba yisabira imbabazi ariko kucyo gusinyisha mu kugira ngo birukanishe umutoza kugeza uyu munsi nta busobanuro bwacyo ndabona twari twamuhaye amezi atatu yo kubanza agatekereza akaduha n'ubusobanuro ntabwo yaduhaye ariko kugeza uyu munsi ahubwo ya mezi atatu arashize njye cyo nari ntegereje nuko agaruka akatubaza ati se kwa mezi atatu ashize mbigenze gute ariko twatunguwe no kumva yagiye mu nkiko ariko ejo niho umuroya wacu Maître Zitoni yagiye kubonana nawe hamwe na Secrétaire Général wacu babonanye nawe muri federasiyo yari yamusabye ko yabanza agakura ibirego muri mu nkiko aho yabijyanye muri za inspection du travail no mu nkiko hanyuma akaza tukumvikana ariko twebwe dutegereje ko aza akadusobanurira ibyo byabaye en principe agasaba n'imbabazi igihe mbona nta muntu wese wakosheje gusaba imbabazi ni ikintu gisanzwe hanyuma tukicara noneho tukiga kuri ibyo bintu tukareba tukamusubiza igisubizo kijyanye n'uko komite ibitekereza nuko nguko pozisiyo yacu imeze kuri bakame ririzi leta yo nuko uyu munsi mba nanubyumvira hanze ko ikipe zirimo zimukontakta ariko ikipe nizize zikontakte twebwe kuko nitwe dufite kontra nawe ibyo kuza katubwira ngo tumuhererize leta ibyo nta n'amategeko abiteganya amategeko ateganya ko iyo umuntu afite kontra nawe araza akakwereka ikipe imushaka mukavugana twamara kuvugana tugakurikiza close liberatoire ziri muri kontra tukamurekura ikipe rero nazigira inama nizize zidusabe ririzi leta ya bakame hanyuma twumvikana ibyo dukeneye babiduhe cyangwa se bakamubwe naze asaba imbabazi cyangwa se avuga ati ibihano byanjye birarangiye twebwe twiteguye kugira ngo tuganire nawe nta n'ikibazo kirimo murakoze inama. Yenda gushaka pe.